Laula nikizimwese kabagereho by'umwe hariko abari muri the great entertainment group ndabasuhukije twarebaga yola twamamaze passe urakoze Ubu byoroshye muri Action Driving a Language School ushobora kwiga online aho waba uri hose nicyo gihe igicyongereza igifaransa igiswahili n'igishinwa ndetse n'izindi ndimi wakwifuza wana kwiga provisor online ukayibona mu minsi 10 gusa by'umwihariko rero abanyeshuri bari mu biruhuko mwipfushe ubusa umwanya wanyu gana Action Driving a Language School ubone ubumenyi buhambaye mu gihe gitoya ku bindi bisobanuro hadusanga mu mujyi wa Kigali mu nyubako ya Shike muri floor ya mbere mu muryango 45 cyangwa se mukaduhamagara kuri 0 7 8 2 6 6 8 cyangwa se 0 7 4 3 5 7 8 2 action nawe ntucikwe gana that time one company be the great butanya ejo nzapfa narishe n'ubundi nzahora nica byarageye mu gihe chronique umwe